Umuryango se uhera ku gushyingirwa, ku kuvuka? Kuvuka. Kuvuka. Kuvuka, ukagaragaza wa muryango washatsemo, wawubyayemo nyine. Iyo utawubyayemo se bakwemera gute? Oh, kuvuka. Kuvuka. Umwana aravutse. Ese ibi byateye byo kuganiriza, n'abaganga barabitubwira neza cyane, kuganiriza abana bakiri mu nda ni nk'ibi bisigo, ibihozo? Umutwite, kugira ngo umuganirize. Byabagaho mu muryango nyarwanda. Ntabwo mbyumvise, ni ukuri. Bose ndakubwiye ko mfite imbyaro zanjye nize. Ntabwo sinigeze nganiriza inda ngo nyivugishe cyangwa se nayisubize. Wese kuyigaburira, nabwo kandi naba ibyo yanze nkabiruka. Ubwo rero nkashakisha ibyo yakunda, nabona ntabirutse, ubwo nkabona ko aribyo yemeye. Umwana aravutse. Umwana aravutse rero, amaze kuvuka. Ese batera izihe mpundu ubundi umwana yavutse? Nyine iyo wabyaraga nyine ari hambere wose wabikura hehe? Nyogosenge, nyoko wanyu, baza ahi, bakakuvugiriza imwe, gusa wabikura hehe? Impundu ariko nazo ngo zigiramo ingeri. Ni cyane hambere. Uruhanika. Hambere mama. Impundu z'uruhanika. Izindi zihe wibuka? Ingeri z'impundu. Impundu ndacyabyuka se mwana wanjye kumaze gusaza. Katwigire kuri izo ngizo, umwana uvutse bakamuvugiriza izihe rero? Ziwavutse ahi, komera, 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 ukagenda umureba nyine, umukuramo, ukuramo umwenda, ureba uko yavutse. Indi nyirasenge nkanamubyutsa, nkamunamureba n'urureri rwa runagana nyine. Nkongera nkamujamisha. Byari nta kibazo, byari nta kibazo. Ukije ku kintu gifite imbaraga, uturoreri rwe kakaramata. Ubu se si umwana na nyirasenge wari wikije? Bari bicaranye. Kubera icyo umwana na nyirasenge ahubwo atari kubera icyo umwana na nyirasenge ariko atari umwana na nyina wabo wenda se? Nyine ibyo bituruka ku bushake bw'umuntu. Nyina wabo abishatse nawe yagenda akabikora. Mu gihe atagiye rero, nyirasenge akamutanga, agomba kubikora nyirasenge. Ariko ukurikije uburyo umuryango nubwo wanahava wari wubatse. Mwamuteruye na nyina bakahaza akamuterura, nta bibi. Icyo navugaga ubwo, impamvu byari bibangutse si kwa kundi umwana abarwa kwa se cyane mu muryango nyarwanda wo hambere? Yego nyina abarwa kwa se, ariko ba nyirasenge bahari mu muryango uyu umwe. Na nyina wabo nta ni kuri kibazo. Kumana ndetse data. Urakoze cyane, impundu ziravugijwe. Cyane. Ku munsi wa munani nibwo ubunyano bwarebwaga. Arangije gusohoka nyine, asohotse nyine neza neza neza. Iyo umwana amaze kubona agize habaga n'ibintu, inzoga n'iki. Ngewe. Byabaga bikomeye ahubwo. Aho rero ubuvanganzo bukaza gute? Bakavuza impundu nanone? Impundu. Se. Nabwo ni ukubyina. Ibihozo se? Ibihozo byose bikabaho, ni ukuri. Imbyino. Ndetse. Nk'imbyino wibuka se yabyinwaga basohoye umwana ni nk'iyo? Nka z'abagore beza, nka za mpundu. Umunsi ubona zisubiramo. Tunyurizeho mpundu, tunyurizeho kuri ka mpundu. Hari na za bene Imana. Bene Imana. Ni bene mugisha. Impundu tunyurizeho. Umuco nyarwanda ntukibagirane kandi ntugasibe. Oya, ntibika. Mwese uzibagirana nijye ubizi, ntawe nabibwira mu muryango hano mbaruta nijye nasanye ngo mbigishe, reka da. Tutumvikana, tudahura ngo tugusuhuzanye. Nicyo kibazo nyine. Ibihe by'imperuka byaje. Muze muzandeba ngiye amazi ntegeye nyine hano kwa Kanyabugande. Data niko yitwaga, yarapfuye, mama arapfa. Uburyo impundu zavugwaga umubyeyi yavutse, kuko birumvikana, uburyo zakoreshwaga. Zakoreshwaga nyine nk'uko numvaga ko kwa musaza wanjye baruhutse, borurutse, nkazamuka mbyina, nkazamuka na ariko mbyina Ni nishimye. ukwizihirwa. Nishimye, numva nta kibazo, ni ukuri. Bivuze ngo ubuvanganzo bukora mu byishimo. Ni mu byishimo Rudahigwa twataramye, ariko kera byahoze. None rero ibintu byarahindutse. Aba bose niko abasaza banjye, aba bose kuzamura gutya. Ariko se arugera aha ngaha haruvuga ati wiriwe, kandi ntawe natonka seba. Umusaza na mushiki se, umusaza na mushiki. Basaza banjye turabo bose ni basaza banjye gusa. Akaba aribo mutavugana. Abagore babo nyine, basaza banjye bo ni abakozi, babyuka bigendera. Ariko abagore ntawe usuhuza. Ubwo naba ari urungano cyangwa ni nk'abana ubyaye wenda? Ego, ni bakuru. Nabo bafite abuzukuru. Uwo Ruhobanga ni mukuru cyane. Kandi we tunafite imwe, nyina umubyara ni masenge.